Dari, bitese amakuru yawe, umeze ute? Amakuru ni meza. Urakomeye? Ndakomeye. Umva, iminsi myinshi. Twari dukumburanye. Umva, ntabwo byoroshye. Amakuru ya mama wawe? Amakuru ya mama ni meza, araho arakomeye. Arakomeye sha, ni ukuri umva nari nkukumbuye sha, ni ukuri. Iminsi nk'udustory myinshi. Ni ukuri iminsi ibaye myinshi. Tukaba duherukana. Ariko nawe uba wigize busy. Kubera ishuri nyine. Akazi. Ngaho n'akazi byose. Ya, birumvikana sha, ko aribwo buzima Mbese tubaye muri ndabona Amerika ko sha, basa natwe ni ukuri neza. turi aho, ariko mu by'ukuri umva. Kubara. Amakuru se womeze? Sha, ni meza nyine. Nanjye mu buzima busanzwe urazi ko maze iminsi nshatse, tukoze ubukwe. Nta Urumva nta nyine. kabebe se? Oya, iby'akabebe se, iby'akabebe buriya ntabwo turayibona, ariko buriya turaza kuza Aka kubitera si aka kanya, ariko se nubizi ko buriya nyine biraza gucamo. Ya, biraza gucamo. Ntuzi ko Imana se nyine ariyo itanga, Imana Cyo niyo koze itanga, kubera ya. Imana. Ariko ni ukuri Uraza meze bihuza. neza n'umugabo wanjye, nta kibazo dufite. Ya, mbega nawe urabizi, aba new marriage biba biri so Mama funny. mushyushye. Umva. Umva, makiya ni tuba zose mu dushyushye. kwezi kwa buki. Nari ngukumbuye ngo nkubwire udukuru nyine, nimba wumva ukuntu ibintu bimeze. Bari mu kwezi kwa Turi mu kwezi kwa buki we, turi mu kwezi kwa buki, ni ukuryoshya. Umeze neza. Shasha, ibintu kuri ariko wumve ngo meze neza, meze neza, ndishimye, ndishimye, ndishimye pe. Nari mbakumbuye pe. Ya, nari mbakumbuye, ariko umva ntabwo ni hatari. None se biti Cyiza. bite se, amakuru ya fiancé wawe, wa muchéri wawe, bimeze bite? Fiancé wanjye ari aho, tubiri aho ngaho. Shana hamwe no kugira vuba mukaduhereza agasoda, mukaduha akantu ko kunywa, kubera ko urabona ko turi kubipanga biri munsi. Oya shana, ukuri nimugerageze tuzaba pe. tubibabwira. Mama nawe ari aho ngaho afite amashyushyu. Nimugerageze. Oh chéri, welcome, welcome, ni karibu. Mwiriwe aho mu rugo. Mwiriwe neza, amakuru? Amakuru ya Ni karibu, ni karibu. Murakomeye? Meze neza. Mumeze neza? Ni amahoro. Ni karibu. Uyu mushyitsi wacu se? Rero yari yadusuye. Ni byiza, ni byiza. Reka nshirira hariya mu mbere gatoya manze. Ya, reka mbakire. Manze nduhuke. Reka batwaje. Reka mbe ngusubiriyeho njye mu byicaro. Mwari muri aha ariko? Turi aho. Yo, ni byiza, ni byiza. Amakuru yanyu se? Amakuru ni meza, turakomeye. Ko mudusuye bwije, amahoro? Niwo mwanya twe twabuze umwanya. Nanjye mvuye gutanga amaraso, urumva nuko niko bimeze, ariko ni byiza ko mwadusuye, ni byiza. Yego. Ni byiza, ni byiza, mwakoze, mwakoze. Ariko murakomeye ariko? Turakomeye, turi aho, twe twasubiye mu byabo. N'ejo muzaza. Twari duherukana, ni inshuti yanjye. Ni inshuti yawe, ahora Kubera akumbwira akazi. rero. Ahora akumbwira. Ahora akumbwira buri munsi ko tumuvuganya, akumbwira ngo arambwira ngo ni Darlene, Darlene ni Yeah, ni niko njye. kazina kanyu? Yitwa Darlene. Akazina keza cyane. Yeah, thank you. Ni byiza Ni inshuti cyane. yanjye, ni inshuti yanjye, tumaranye igihe, tumaranye iminsi, umva rwose bimeze neza pe. Ya, urumva rero ubu yaransuye, urumva kuva tumaze kwimariya ntabwo yari yakangeraho. Ntabwo twari duherukana. Yabaye bize cyane. Ya. Oya, ni byiza, ni byiza. Ameze neza. Wagira inshuti, yagira inshuti nka Darlene, numva ari byiza. Yaje kundeba, yaje kumfata neza, ariko buriya reka mbanze mbakireho gatoya, ndeka kubicisha amagambo. Urafata iki? Hasi. Subizi. Ka Fanta orange, ka juice? Fanta si y'abakobwa b'isugisi. Oh. Ndacyari isugi, ndagiye nywa Fanta. Sawa, nta kibazo. Numva Reka afite amakuru mbakire. meza, numva afite amakuru meza. Chéri wanjye, namwakiriza Afite iki? amakuru. Ndebera kuri wa mutsitsi hariya mu mbere, mbe ndasomaho, nta urankwira nta kintu. OK, sawa, nta kibazo. Yego, nuko Darlene. Ndabona madamu ameze neza. Burya n'abandi aho ujya umubona hariya aba ameze neza, ni uko aba ari mu karere, nta ngorane afite. Ariko ni byiza, ni byiza ko muri inshuti nziza. Yego. Ni ukuri kandi nanjye ndishimye kubabona. Ahora bambwira, ariko biraryoshe nanjye kuba mbabonye, numva nahora Nanjye mbabona. kubera akazi n'ishuri byose ndabifatanya nkabura umwanya gusa, ariko sometimes Ari byiza. murabitekereza akabura umwanya, ariko mba mukumbuye cyane. Ni byiza. Nawe se ngumbwirira kumbye, nawe se sinkubonye hose nawe. Yego. Ni byiza, ni byiza, ni ukuri ni byiza. Ejo no kuzagaruka da. Yego. Burya mba mvuga buhoro buhoro, simba nshaka ngo anyumve, ahubwo no kuzampanuka uzanterera n'akanamba kawe, nkaza nguhamagara rimwe na rimwe igihe ndi muri pause mu kazi. Niba nta ngorane. Nuko rero biriya navugaga rero, burya burya ntabwo mba ndira busema. Ni ukuri da, ibintu bimeze neza kandi nagushimye, ni ukuri nabonye umwanya ataraza. Bimeze neza ariko ntugire ubwoba, mbe nta ngorane, ibintu birahari, ntugire ikibazo. Sasa nkutera agatsinga, amakuta arahari. Ahubwo vuga buhoro, Mana, erega ni Kandi nkweretse umufungo Oya, wabye. Oya, Shadibu ni inshuti yanjye, twariganye rwose, n'icyaba cyose cyaba mu banga kuko Oya, kure. Basi Basi urumva, reka nkwereke, basi ntacyo, umwanya ataraza nje nshiremo akanomero, basi nze. Wenda naguhereza nimero ariko bikaba mu ibanga basi musaza. Nawe ntubizi se ko nanjye gatura abantu bakuru, nta ntuze, ariko ikashe zirahari, ntukazingire ubwoba, reka mvuye kuyakorera. Urakoze, urakoze. Ahubwo ndabona aje mu kanya, reka tube twijijishije gatoya, ubundi minsi tuzabiganira neza ku murongo. Uzambabare wowe ukabyara. Yego cyane. Ni inshuti yanjye, sinshaka gutandukana nawe. Mumeze Madame, neza. Amakuru? Urakomeye, mwakire. Oh, umuntu ko mugore mwiza. Urakoze. Karibu. Shadi. Ubona? Gira akaje. Munyihanganire nabatindiye. Nuko mugore mwiza, nuko urakoze, Karibu, ni urakoze. karibu. Thank you, Shadi. Inyota yari bamereye nabi, ni karibu. Thank you. Nabatindiye, munyihanganire. Se ntabwo muba mubona buriya wagira ngo Uba ni biba byiza byoroshye. rwose. Mbaye ngomba kubanza kugira ngo ngure akantu umusaza zifate Sinavuye neza. ko umugore wanjye ibintu byose abyumva. Ntabwo byose arabikora. Arabyumva, Mbere mva kuva zamani, burya abantu ntabwo bajya bahinduka, hari abantu Ari byiza, ni bahinduka. byiza cyane. Buriya Shadibu ukuntu twari tubanye ku ishuri, nabonaga ari umuntu uri aho w'umutesi utazashobora n'urugo. Yego. Yari inshuti yanjye cyane, yari inshuti yanjye cyane rero, twarakundaga cyane, twarakundanaga, yari umwana mwiza, mbega ni wa muntu abitsaga utubanga twanjye twose, urumva nyine twari tumeze neza kandi. Nabibonye no ku bukwe, nabonye musa nk'abaziranye uriya munsi, nabibonye ko Ni ari inshuti akana yawe keza, rwose. ni akana keza, ni akana keza, ariko nta kibazo, ndi kwibaza ko ubu ngubu ansuye, nari naramurakariye muri iyi minsi, ariko ndi kwibaza yuko ngira ngo ngiye kukubabarira. Azagaruka. Namubazaga niba nta Warandakaje, Namubazaga niba nta warandakaje kabebe iminsi kawe. Tubirimo kuva ku munsi w'ubukwe, ariko n'akazi kabaye kenshi, ariko Arasa ntabwo neza. Niyo nshingano yanjye. Arasa neza. Akabebe, Imana niyo igatanga, buriya nihagira igicamo muri iyi minsi tuzababwira. Oya, ni ukuri nibyo. Ntabwo tubirimo, tubiherereyemo, ntumbi ntabwo. Byose ni ukubiragiza Imana. Umva, ngomba kukubwira, umva, nintangira kuvuga ngo derene ndashaka akajuice, derene ndashaka, umva ujye uhita uza wirukanka uze untekere, umva, kuko erega ntabwo Si umwanya byoroshye. wanjye nzayishobora. Umva, ugomba kuza kumfata neza sha, usa n'uza ariko best, urazi ko turi inshuti cyane, urazi ko turi inshuti, ugomba kuza kumfata neza. Nzabishobora kugenza gutekera. Ugomba kumfata neza, ukamakinga sure yuko ibintu byose bimeze neza. Oya, ndahari, gusa nyine ni uko mba nabuze n'umwanya rero na mama ntamperuka. Kandi hari nk'utuntu twinshi mba mufitiye, nk'udukuru twinshi two kumuganiriza. Ni byiza, ni byiza. Sawa sawa rero, buriya reka tube tubaretse. None se nari nshaka ku bwiherero ujye kwa nyiri. Oh, ushaka njye kwereka kuri bathroom? Eh. Okay. Mwereke, mwereke. Reka mwereke kuri bathroom, chéri, turaje. Ariko umukobwa ari hano ko ameze neza. Rero yampaye n'akanomero. Oya, ni byiza, uriya ubu namufatishije, bakumva ko bavuga ngo iki? Abonye inoti ahita ava mu ki? Ndongera nzimukoze mu ntoki, ahubwo azahita ampa akarandevu mu minsi mikeya. Mbega umukobwa mwiza kuriya, mbega ntabwo ko ntari namubonye kuva kare. Oya da, reka ngasevinge neza n'umugore atazakagwa. Umukobwa ni mwiza. Chéri wanjye, biteze koko wari uri kwivugisha, ni amahoro ku kazi byagenze neza? Urazi aho tugeze, umuntu dusigaye tumeze nk'abasazi mu mutwe. Akazi ki byose, umuntu ntabwo biba byoroshye. Yo. Abadutunganije ku kazi, ni byinshi, ibintu byo ku kazi ni byinshi. Ahubwo chéri, mba nawe ugiye kuzasaruza uko usigaye wivugisha, usigaye ugenda Ahubwo wivugisha. Si uwa mbere ubimbwiye, ahubwo hari n'umuntu abimbwiye nari. Nari ndi kugenda mu muhanda, umuntu aramubwira se ngo kuri kwivugisha, ariko ntiyamenya ko hari akantu nari nashyize mu gutwi, niko ndumva utuntu udustory dukeya nkagenda ndusubiramo. Ntabwo ati kuza wivugisha, ariko rero niyo nzira buriya, ntugire ngo ntabwo bigise, niyo nzira burya. Ntabwo biba byoroshye, ariko ni ukwihangana, nta kundi. Ya, ni ukwihangana, nta kundi. Buriya nanjye mu minsi iri imbere nimara kubona akazi nzajya nkuruhuka. Ni byiza, ni Ntabwo byiza. uzongera kuvunika cyane. Ya, ntabwo uzongera kuvunika Oya, cyane. Ni byiza kuko abo ndaje nsanga umeze neza, ariko ubu nawe umeze neza, nibyo, wagize n'umushitsi, ni byiza. Burya iyo nsanze ufite umushitsi nanjye biranshimisha. Ni byiza. Buriya rero ni umwana mwiza cyane, ni umwana twabanye, ni umwana twasangiye akabisi n'agahiye muri internat. Mbega nyine it's just like, I don't know what I can say, but she's a good friend, she's like my sister. No, nkabona impamvu uhora umuvuga, oh Darlene, Darlene, abantu bo Darlene baramwotsa, ndamubonye, ni byiza. Uramubonye, I know. Kubera urabona muri kiriya gihe cy'ubukwe twari turi mu kavuyo nyine, ntabwo wabashaga kuba wamenya abantu bose, urumva, ariko Mu nyine bukwe nta wundi, nta bandi nabonaga, wowe gusa. Njye wagombaga kuba ari njye njyenyine ureba, ariko nyine hariho n'abandi bakobwa ariko beza benshi. Ahubwo wowe nyuma y'ubukwe nibwo nkanura, ariko mu Nyuma bukwe y'ubukwe burya nibwo ureba. Niwe nabonaga wowe gusa kiriya gihe. Nta wundi muntu nabonaga. Oya, nta kibazo rwose, nta kibazo, bimeze neza. Ariko ni byiza kugira abagenzi, ni byiza. Ahubwo n'abandi usaza babwira baze bagusure. Oh, dare uragarutse se? Yagarutse. Oya, ntabwo Yagarutse. turogoye imbasa, reka tuba turimo kuganira. N'ibyo mu rugo tuba tuganira. Ya, tuba turi kuganira, ni hatari, tuba Iby'abashushe. turi kwiga ku by'urugo, Iby'abashushe kureba ukuntu se, umva, iby'abashushe. twinshi. Ntabwo Ariko se byoroshye, ubundi ntabwo abajeunes mariés se ntibajya babura ibyo bavuga. Ko twavuze ibyacu, we ubundi amakuru yawe nta kanimero ufite ku ruhande, nta mugenzi ufite, ko kutigeze ubimbwira ko Darlene se, Darlene afite mwariganye, Ya, mwagize gute? Afite boyfriend, ariko ntabwo ari amunyereka neza, gusa aramumbwira. Oya, ubundi ndi gupanga Ya, kuzaza. aramumbwira, ariko Ni karibu rwose, umunsi tuzababwira muze dutegure umutsima w'amasaka tuwusangirire hamwe, muzamuzane, ni karibu Ya, rwose iwacu. Birumvikana. Gusa ndibaza ko buriya nabo wenda buriya bazatubwira akajambo keza mu minsi iri imbere, batubwire ko nabo nyine bagiye gukora ubukwe. Ariko Ntiturabipanga neza, ariko Kandi ari wowe usigaye ariko biri mu utinya, nzira. wowe uratinya. Biri mu nzira. Ko mbona asa nkaho gutinya ni ibintu. Nta kibazo, nta Haracyari kibazo. kare. Okay, sawa. Urumva ntabwo ndasoza Chérie, n'amashuri. umva, I'll be there, nzahakubera pe, nzahakubera. Ari byiza Ya, bro, ni byiza nzahakubera kabisa. nuko. Urazi ko turi abasista rwose. Oya rero, Shadia yambereye inshuti cyane ku kigo. Ubundi niwe nshuti yanjye twabanaga, niwe muntu mbese twanjye twose namubwiraga mbese. Ndabizi utubanga tw'abakobwa, ndatuzi muri internat, ndabizi ko ntabwo biba byoroshye. Yeah, sha baby rero, my love, uzagerageze ni ukuri, rero ntuzamunkundire pe. Niba ni ukuri, oya, nanjye urazi ko- Umwana mwiza, yarahambereye, ahambera Oya. nk'umuvandimwe pe, nta kintu na kimwe naburaga Darlene turi kumwe ku ishuri. Oya, nanjye untumye ahatavuna, ibyo nzabikora, kandi nzi ko nabwo namusanga ku muhanda nzamwibuka, ntabwo nzagira. Ndahari kandi nagira ikibazo. Se ko yambonye no mu bukwe bwawe? Nakubonye, ariko buriya nakubonye Amahushuka. Amahushuka. Yeah, birumvikana sha, Yambonye birumvikana. amashega, harimo abantu benshi cyane. Ariko ni byiza, turahari, ni byiza ko mwadusuye, nanjye kandi nza Amasaha rero yaramfashe, nari nje kubasusa, nari mbaherutse. Ubu natekereza ko nzasanga Shadibu yaranabyaye. Oh, biri mu nzira, ariko biri mu nzira. Biri mu nzira. Gusa rero ndagiye kajye kureba mama, nawe ntabwo twigeze tuganira. Kuko namubwiye ko ngiye kureba umushuti wanjye nyine Shadibu, ubwo arantegereje. No, ni byiza, mwakoze kandi mwakoze. Sha, umva, ndishimye dare, no ndishimye none icyizere ndakibonye ko uzaza kumfasha. Ndahari. Na ka kabebe twakabonye, ndibaza ko nawe rwose uzaba uhari, ntabwo Nyumva ni celebration. Nakuntegereza imitwe y'irembo, nanjye ndananiwe, mu kanya ngiye kuruhuka, ariko yego, turi kumwe, muzagaruke. Sawa sawa. Bravo, bro. Hey, amakuru? Nakumvaga wimbazaga amakuru. Amakuru isa n'uyazi. Aho da. Meze neza n'ubundi. Kose wowe urakomeye? Urabona ni umusazi? Turabona ndwaye mu mutwe. Ngwino mbwira amakuru yawe. Action. Urabona ndi umusazi uri kumbaza amakuru ye ntabwo yazi. Ibyo wavugaga byose nabyumvishije. Reka ntunce mu ijambo bro, ntunce mu ijambo. Nakumvishije. Harya ngo ni iki? Ngo ni dariki? Ngo Darlene. Nabumvaga numviriza ko narindi mu cyumba ndyamye, ngewe nigeze nza kubumviriza. Mwe mwagiye muvuga gake ibyo mushaka kuvuga byose. Icyo navuze. Okay. Erega ngo nyamugore nawe ngo ari kwakira, ngo ari kwakira abashyitsi, ngo yabakiriye. None umushitsi arakirwa mu rugo? Arakirwa mu rugo, nawe uhita umwakiriza ko ufite amafaranga. Ngagomba kuri. Ese ko wavugaga ngo umugore mwiza, barabonye umugore mwiza, ukoze mariage ejo bundi uhise uzana undi? Ngaho bimbwire neza. Harya ngo twebwe ngo tubyara ngo twabyariye mu rugo ngo ntacyo tuvuze. None mujya gushaka namwe. Wowe washatse kuri kumuca inyuma. Nshaka Ni ukuvuze ndabimubwira, hanyuma nze kureba icyo agukorera. Ndabimubwira. Uraseka aho guseka wamenera. Ndabimubwira. Nivugiraga. Ndabimubwira. Ubibwira? Mbibwira nde? Ubwo se urumva ninde ndi bubibwire? Ndabibwira se Darlene? Ndabimubwira. Umugore wawe ndabimubwira. Nawe ngazi ko ngo yakiriye umuntu mu nzara, yamuzaniye ibyo kunywa yateretse, ngo ni inshuti yanjye, ngo n'iki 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 twariganye. Uwaye njyewe aho wongejeje ntabwo uhazi. Wirirwa kubwira mama ngo iki? We kara gahungu naho urasanga mwega nawe agahungu, nawe kara ni agakobwa. Ntako nabonye, numva uri kuvuga ntako nabonye. Kararuta umugore wawe mwasezeranye. Hanyuma hari uri gushaka iki? Umushitsi nagomba kumwakira. Mbega wamwakirije ko ufite amafaranga, uramubarira, uramwereka, umugore agiye ngo nawe ngiye kuzimana. Ese ko umugore wawe ntajya kubarira? Okay, kagabanyijwe. Uvuga buhoro ntanakumvira gusa ko ntawe hari yaherekeje. Gutuma ndabakunkeka. Ni nyamugiyo bigiyo bagiye niwe nihagenda. Yaherekeje umushitsi. Yaherekeje. Ushaka gutuma ndabakunkeka. Tuvugane neza. Uranayiraraho nureba nabi. Kuko ariya mafaranga watanze dushobora kuyagabana. Nanjye ukamba. Kandi wongeye kuntera hejuru gatoya ngo syu. Urazi ko nubwo mushiki wawe byose nzahita nubwo mushiki wanjye naguca mu rugo iwanjye. Ndahira. Uhanciye nkande. Mbese mama. Uhanciye nkande. Naguca mu rugo iwanjye rwose. Uzahance turebe. Ubwo wasanga ari kakabyimba ngo ni Darlene gahagaze. Ntabwo ari urusaku. Mujye mwubaha nabo mwashakanye. Aho ngaho warateraga ngo nta mwana baduhaye, ngo warabyaye, ngo ibiki n'ibiki n'ibiki. Hanyuma abo uri kwirukanka inyuma ho uzazitanga ni wawe. Nzazitanga amafaranga ari babiri. Wiyemeje gutunga abagore babiri. Nzazitanga. Okay, noneho ndumva kubivuga nta n'umuntu wanzaba nkoze, nzaba mubwira aza agomba kubivuga. Banza ureke nzabyivuge. Ubibwire nde? Numuzana uzabanza unyice kugira ngo umuzane muri uru rugo. Oya, kukwica ntibyakunda ko nta n'umwanya mfite wo kujya kuguherekeza, ntawe nabona. Umwanya mfite ni uwo kujya ku kazi nkagera mu rugo no gukora ubumaraya gushurashura. Ngomba kwifata neza. Yego Baritazari we. Yego uraseka. Ubwo urumva bishimishije ku buryo waseka. Reka nkubwire mushiki wawe. Ibi bintu tuvuze birangirira. Ndabizi ko nawe ugira umuntu. Icyo ntavuze nicyo mba nibagiwe. Birangirira. Umva, icyo ntavuze nicyo mba nibagiwe, kandi ntabwo ndakabati k'amagambo. Bijya kumbyibuhiramo kubera iki nabihaye nyirabyo nawe bikamubyibuhiramo. Njye nzabimubwira asigara arwana n'uwo. Njye nkabyumva. Ntuzongere kungarukira mu rugo. N'uwo mwana mutware kwase. Kwase. Ubwo rero ugiye kwikaza arya ngo kurira umwana ngo yarangiza ngo ikakurusha ngo uburakari. Ubwo urumva ari ukukwanga kuvuga ngo ntuce umugore wawe inyuma ugendane n'ubukobwa bwose ubonye uburatira amafaranga mwagateganyirije umwana wanyu muzabyara ejo hazaza, niyo ugiye kwirukankisha mu bakobwa. Bakubwiye ko umwana wanjye hari ikibazo afite. Ahubwo se uzanamugira nugumya kwitwara gutya uzanabyara? Azavuka, banza ureke. Azava. Hari ibintu uza kwirwa ugira ngo Wowe nibwo ugishaka, nta n'imyaka 2 mwari mwamara ngo ugiye kuzana ngo izindi nshoreke. Kandi nakumenaho inzoga. Yimena. Ntundakaze. Iyi se si yo mwari mwahaye Darirene, nanjye nkayikumenaho? Ariko ni ibiki? Ubona wandenze amavi. Gahwere. Ibintu sinzongwe kubyumva. Uzabyumva. Uyu munwa wawe. Ndanabivuga, utantwaye neza ndabivuga. Nawe ushaka amafaranga. Ndabivuga, ntayo nkeneye, wiseka, ntayo nkeneye, ndabivuga. Nta mafaranga ushaka nta. Ntacyo umugore wawe antwaye. Ntawe muri. Ni umwana mwiza. Ibyo yizera ngo yazanye inshuti, ngo bariganye ibiki n'ibiki n'ibiki, ntabyo ngewe numva, ndabivuga. Ntabwo nakubwiye ko umugore No, wanjye ndabivuga kubera ko uri gutera hejuru ukangira zero, ndabivuga. Ntabwo, ariko nkwereke. Nyereke se, unyereke ibi, ndabivuga. Urabivuga. Ndabivuga. Ntabwo urakomeye. Ndakora none urabona ntakomeye? Urabona bidakwiye. Yembaza ko hari ikintu ubura mu Okay, icyo mburamo mu kanya barakinsubizamo, nimba ari buro yafungutse, umugore wawe arayimfungamo neza. Ndabivuga. Mwese murasohokana. Mwese murasohoka. Mwese murajyana. Nkandi ahubwo wowe nureba nawe urayisohokamo. Uriya ni umugore w'isezerano wagiye gusinyura, byemera ko ari umugore w'isezerano. Ahubwo wowe urayisohokamo, urabakabwira hanze, urayisohokamo ayisigaremo, nubwo nta mwana yari Ese bibaza ko nsohotse na Okay, ugende hari barerega barakwemera kubera ko ufite aho wicaye. Umunsi uzaba uri kubwerabwera udafite aho wicaye, ntabwo bazakwemera. Ehe, uzi ikintu gikora hano? Ariko nta makuru ufite. Aya. Aya azagushirana, bro. Ashira. Uri kwibeshya, ayo ni igihe gito. Nta ngorane mfite, ntugire ikibazo. Okay, sawa, ndabivuga. Ariko ibyo navuze ntabwo ndi gukina, nkabyumva umenye iyo ujya. Nsohokane nawe, ndagenda. Musohoke mugende. Turagenda. Mugende. Tugende. Urabona? Ahubwo ni Ubwo wowe nabitondeye rero. Ni wowe uri gusohoka ugende. Ahubwo bivuga ngo aragarutse. Ariko uzi ukuntu ejo bundi wanshinze hejuru uri kumbwira ngo ni nayo ngo wirirwana ngo n'abahungu ibiki n'ibiki, wowe utirirwana n'abagore wari uri mu biki? Umuntu ubonye bwa mbere. Iyo ntabwo Umuntu ubonye bwa mbere. Nuko nkubaha ubu mba ngutikuye. Ushaka ureke kunyubaha, wantikuye. Mba ngutikuye rwose. Wantikuye. Ahubwo reka kuvuga aragarutse. Ahubwo mbwira amakuru yiwe yaje kumbwira. Mama, utambwira ngo uri mu bintu byanjye, eh? Ese ubu ntiwabyishe we? Uzi iyo biva n'iyo byerekera wowe? Si undi wagiye ureka nkagukorera mu gihe uwo ko mbona utazi no kwikorera? Yego ko mana, njyewe nuko njya nicara mbona buri munsi uri kubikora, niyo mpamvu nanjye nagerageje kubikora, nakubona Anyway, ko wakoze neza. Tubireke. Umunwa uri kundya. Agira inkuru. Umunwa uri kundya. Mpita ndibika. Yeee. Shira aho ngaho iyo telefone, ibyo bintu bishyira aho ngaho nguhereze story. Umva. Suzi Shadibu, wa mukobwa twiganye. Ye. Umwe yakubwiraga. Ese harya n'umukobwa wanjye? Ntabwo nkibuka se, mbabarira, komeza. Oya, sumbaze, sindi kukubwira Shadibu twariganye, umwe uherutse gukora ubukwe. Ndamubona wa mukobwa. Mama. Ndabona umwana mwiza cyane. Mvuye iwe kumusura, sinakubwiye ko nagiyeyo? Yego. Afite ikigabo cy'igihehesi. Agira inkuru. Afite umugabo w'umuhesi, wumve yuko umugore we yahagurutse agiye kunshakira icyo kunywa, agatangira akankorakora, agatangira akanyereka amafaranga, ariko yanyeretse na envelope niba irimo amafaranga. Ni amafaranga. Ariko ni amafaranga Ni suya. amafaranga. Ntabwo yarebye neza. Ukuntu ngana akabona yambeshya. Ariko se ntayo yaguhayeho? Natahanye nimero, natahanye akanimero konyine. Urahano mwana wanjye, turebe nimba ari byo nshaka guhakira. Ayi mana we, umva, afite amafaranga wayabonye, kandi ndamuzi ko ari umukire ahantu hose umuntu Afite inoti, afite inoti. Mbanze nkaho gakeya. Umva rero nkubwire mwana wanjye, muzi ko uri mu ishuri, ubona ute ubanje ukareka ishuri ukarihagarika, ugapayinga attention kuri uriya mugabo kugira ngo tumukureho amafaranga? Oya mama, byose nabikora, nakora. Aya ntabwo nava mu ishuri, nakora ishuri nanone mugabo nkajya mushyira hano nkamubeshyabeshya aka. None se nagutelefone akakubura uri muri homework, urukundo No. mutazavugisha? Arabizi, ngiye ngomba kumuhereza amasaha mba ndi ntari bize nyine, tukaganira, nkamubwira ukuntu nyine gahunda zose zimeze, akajya ampamagara weekend cyangwa se tukanasohoka Umva weekend. rero nkugire inama, ngiye kuzakujyana mu isoko nkugurire udukabutura. Ntuzongere kwambara imyenda miremire, ugomba kwambara utwenda tugufi azajya kubona agumye akureba, atigite, agire gute. Umva Ariya mwana. mafaranga ahubwo ngira inama. Ntuzangushe, uri umwana umwe nakubwiye. Wabyaye uri umwe? Ngira mama. Ntuzambirike, nturuzi ko nambaye ibintu bitari aho ngaho, abandi bagore birirwa bari kunseka ngo njyewe turi abakene. Umva, ugomba kumusoromaho amafaranga tukazaba abakire. Nturuzi ko turi mu nzu yo gupanga? Oya, tugomba kuyamukuraho. kumukuraho maze Njye nicyo ubundi. Ye, nturuzi ko ndi kunywa ka berizi? Umva, nzanywa cya kindi kingana gutya cya berizi kimwe kinini. Ubu ngubu usa nguheho. Mbwira, bakuzimanye se ahubwo? Bamuhaye juice nanyweye, aho nta kintu cyankuye umutima w'amafaranga yanyeretse. Nizere ko atabibonye umugore we. Oya, ntabwo umugore yabibonye, gusa nyine yari ari kunkorakora, ndamubwira madamu araje nabireke kuko atasudari yabibonye. Umva, ngiye kubisengera, ngiye gupfukama musenge nta n'ayandi, tugiye kuba abakire, sibyo se? Ariko tugiye kuba abakire n'ukuri kw'Imana. Umva mwana wa, paying attention. Ikibazo. Ujye wigira gutyo uri imbere yiwe. Asohoka. Ntukajya ugenda wibombereke bimwe byawe n'amasoni. Kura amasoni, turi mu mujyi, turi hehe? Aho se umva ikindi mama? Okay. Ubu Shadebu namenya ko nkundana n'umugabo wese ubu. Mwah. Ariko mana ya aha. So, mama ni inshuti yanjye, si azabibona nabi. Inshuti yawe si iki? Ubu nta nshuti zihari, biryoha bisangiwe. Uri kuvuga ngo ni inshuti yawe, ariko ngo urafungutse mu mutwe. Dore mwariganye, si mwiganye? Sakoze ubukwe ejo bundi, wowe urise mbwira uwaje kuguporopoza no kukubwira gusa ngo ndagukunda. None ubonye umugabo ukubwira ngo aragukunda, gusabye inomero, kandi afite n'amanoti, eh? None nawe ngo ni inshuti yanjye, ngo ni inshuti. Inshuti siki? Shyira iby'inshuti ku ruhande. Nimba yagukunze, fatira aho ngaho ihene igihebeba. Mwana wanjye, ni njyewe ukubwiye, funguka amaso. Uriya nananirwa azagenda iwabo, kazima tuzaba tumufite. Okay, uri kunyumva mama iki? Azagenda iwabo. Azagende, nananirwa agende, as long as tuzaba twamubonye ku mafaranga. Wabaye ute? Ahubwo yaba byari bikunze n'amashuri tubanze dushyire ku ruhande, ukomeze upayinge attention buri kanya, ka message mu gitondo, ku manywa na nijoro hose. Uriya naruha umutima bizamureba. Uri kunyumva nawe byo? Ese mama, kumbwira gutyo ubu koko mama urandambiwe aka kanya ku buryo wakumva ko wanshingira umusaza, umugabo w'abandi wubatse? Ariko mwana wa Ubu imyaka mfite urayiyobeye mama, ku buryo wambwira ngo azatahe iwabo, azasohoka, eh? Urarangije? Tarangije, mbwira. Umva nkubwire mwana wa, imyaka ufite nk'iy'ikiyoni koko? Uzi imyaka ufite? Imyaka nk'iki yo ni mama. Ushaka kuzamerera imvi mu rugo rwawe? Sindasoje ishuri. Ngo iki? Kiyoni we. Ubanze ubare imyaka ufite. Mvuge ngo iki? Nyumviriza, ugomba kumukunda byanga bikunde, kandi umenye ko tuzaba tugiye kuba abakiri. Iki cya kabiri, shaka umwuzukuru. Ayo mashuri yawe uzanayigwa wagiyeyo, kuko ni umukire, ntabwo uzi amafaranga azakomeza kwigisha, ariko utari mu rugo rwanjye, ariko uzamakinge sure. My choice red heart. Urashaka isoni? Kandi wavuze action. Oya, ntisona, ngenda yirebamo. Hamagara, hamagara. Hello. Bite? Yego, nageze mu rugo. Yego kumara. Aka kanya si wowe utangiye kumpamagara ngo baby? Yego kumara. Yewe, nari ndi kumwe na mama. Twari twicaranye, ndaza kuvugisha mu kanya. Yego. Sawa. Wa mugabo yarampamagaye. Yagiye inkuru. Atangiye kumpamagara. Nyine fatira aho ngaho, fatira aho ngaho, niko ndi kukubwira. Fungura amaso. Umva, tumufashe ahagaze, tumufashe wese wese wese. Umva, reka ze arakaza mu nzu yande, ya Darirene nande n'uwamahoro. Mama, Maniki. Njye ntabwo ndi kubyumva. Kubera iki? Reka nsoze ishuri. Ariko uzarisoza uri mu nzu ye, ni umukire, azakwigisha, si umwana azamugira ntera. Mu nzu ye, umugabo w'abandi. Umugabo w'abandi saha aracyabaho umugabo w'umuntu kuri kwa kino gihe, kwa kino kinyejana turimo. Umugabo w'abandi. Yego ko. Urabizi ko Shadiba ari inshuti yanjye. Inshuti none se wowe uzakomya urire? Dore imyaka umaze, hari n'umufiyanse urigera unambwira unacatingana nawe aho.